Imana iguteretse mu buzima butungura abanzi bazaje baca umurongo basange wawurenze baca uwa kabiri basange wawurenze Imana irambwiye ngo kugeza ubwo bazacanganyikirwa batunguwe naho ugeze ndimo mbona marayika ari kugenda genda atera abantu inshinge kabadahamwe amaraso mabi akabatera andi maraso numvishe ijwi ry'Imana rimbwiye ngo n'imbaraga Imana itanze zo guhangana n'imisi mibi tugiye kwinjiramo n'imbaraga Imana ihaye umuntu wese uri hano zihangana n'imisi mibi tugiye kwinjiramo tivugirize impundu ndanezerewe kuboneka mu iteraniro ry'abera ndashima Imana data wa twese yarinze mwebwe mwese nangi kandinda Imana ihabwe icubahiro shimiye umushumba wantekerejeho akantumira uyu munsi akaba mpaye ikazi nyakubahwa ikaze muduhaye natwe turabifurije mu bwami bwo mu ijuru dushimiye perezidante n'abandi bose bafatanije kuyobora Imana ibahe umugisha nyuma mwebwe mwese Imana ibahe umugisha shimiye abaririmbyi baririmbye neza binkora ku mutima iyo mfashijwe rero ntabwo ushobora kuvuga ariko mu by'ukuri nishimye Imana ibahe umugisha Amen. Hallelujah. Ndanezerewe nubwa mbere nkubonye yewe na president nago nari muzi gusa twebwe twahamagariwe gukorera Imana. Nitwa Nyira Pasika Vestine ndi umubyeyi ufite umugabo n'abana bane hanyuma ndi umukristo mu itorero rya DPR ariko ibyo sibyo nirata igikuru ni Yesu wanyemeye korera Imana ntarebye ku madini kubera ko nzi ko itorero ari rimwe rya Kristo kandi naryo ngo riri mu ibanga ibyo bintera gukorera Imana ntagize icyo ndebaho amen hanyuma rero ntuye hariya Karuruma aho niho iwabo w'umubiri ariko iwabo ubugingo ni mu ijuru haleluya ndanezerewe rero iyo ndi hanze sinzi umuntu wabivuze nasanze duhuje yavuze ngo hanze abura ibyo avuga ariko yageze mu nzu y'Imana niho abona ibyo avuga ndashimira Imana rero yaduhamagariye umurimo Imana ihabwe icubahiro amen ndanezerewe nkunda abagore kandi koko nanjye ndi umugore kandi muri bimwe nkundira abagore nuko ngiye kuvuga abagabo bihangane n'abasore muri bimwe bintera gukunda abagore nuko ari twebwe twabyaye umukiza Haleluya. Nukuwa ngo Yesu ni umuhanga cyane amaze kumenya ko agiye kuducungura yabwiye Imana ati rero ndagenge gucungura umunyabya nyemerera ahanyu zica ari naho nyura ndimbabazi Mani shimwe ahanyu zicaha abari naho Yesu anyura ari imbabazi ako kanya abagore tugira ija abagore gusaba bakomeye Imana mashi bakanayivugiriza imuntu Mani ishimwe amen hanyuma kandi ntabwo ngo twebwe twabarwaga mu mubare nusoma bibiri uzasanga handitse ngo Yesu yahagije abantu 5000 abagore n'abana batarimo ubwo twebwe twari ibiki
ndashimira Yesu waduhaye agaciro. Haleluya! Haleluya, haleluya. Yesu ndamushima. Muri bimwe byiza yakoze. Nuko yafasha abatagira agaciro akabariho bo aha agaciro. Hanyuma yaje ari icomoro ku bantu bose bakomerekejwe n'igihe. Ntabwo munyumvise di. Yesu yaje ari icomoro ku bantu bose bakomerekejwe n'igihe. Niwe wenyine wemeye kwishyira hindushi aravuga ngo yemwe abarushe ndafashijwe. Aravuga ngo nabaremerewe mwese ni munsange. Ntiyahamagara abo mu mutugutu gusa cyangwa abo mu kagari, ahubwo aravuga ngo mwese, haleluya, muze munsange. Abari muri Amerika, abari mu Rwanda, abari mu mpande enye zose zisi, aravuga ngo mwese nemeye kwishyiraho uwitwa Indushi. Mutananiwe mwamukomera amashyi. Ndafite intasho rero zantu henshi hatandukanye. Maze iminsi ndi mwivugabutumwa, murabyumva narasaraye, ariko Imana iri muri njye ntabwo isaraye. Amen. Biragaragara ko umubiri ufite intege nke, ariko umwuka wera ahora ari umunyembaraga. Haleluya. Yesu yabwiye abigishwa ngo umwuka naza, icya mbere azabayobora mu kuri kose, kabiri azabamenyesha ibyenda kuba. Muri bimwe bituma dukunda umwuka wera nuko atumenyesha ibizaba kandi bitari bya. Muranyumvise? Iyo ageze ku munyantege nke amuhindura umunyembaraga. Haleluya, haleluya. Iyo ageze kuciye bugufi asiga mushize hejuru. Muvuge ngo amen. Munyemerere rero murambure Bibiliya. Dusome mu gitabo cya mbere cy'abami. Turibanda ku bagore ariko n'abagabo muhumure, Imana irabavugaho. Turasoma mu gitabo cya mbere cy'abami ibice bitatu ku murongo wa 22. Uwo murongo niwo tugiye gusoma. Hanyuma turasoma n'umurongo wa 23. Igitabo cya mbere cy'abami ibice bitatu umurongo wa 22, turasoma n'umurongo wa 23. Aravuze ngo ni page 323. Aravuze ngo undi mugore aravuga ati, oya, umuzima n'uwanjye, uwapfuye n'uwawe. Uwa mbere ati oya, uwapfuye n'uwawe, umuzima n'uwanjye. 23. Nuko umwami aravuga ati yemwe. Umwagira ati umuzima n'uwe, niwe wanjye, uwapfuye n'uwawe. N'undi akagira ati oya, ahubwo uwapfuye n'uwawe, umuzima n'uwanjye. Nidushake dusome n'umurongo wa 24 ntacyo bitwaye. Umwami ati nimunzanire inkota, barayimuzanira. 25 aravuze ngo maze umwami arategeka ati uwo mwana muzima nimumucemo kabiri, igice kimwe mu gihe umwe, ikindi mu gihe undi. Umurongo wa 26 nawe reka tuwusome. Nuko umugore nyina w'umwana muzima wari umufitiye imbabazi abwira umwami ati nyagasani umuzima. Umuzima mu mwihere wimwica, nubwo bimeze bite? Ariko undi aravuga ati ahubwo bamucemo kabiri, mubure nawe umubure. 27. Umwami aherako ategeka ati uwo mwana muzima ntimumwice na hato, mumuhe uriya mugore kuko ari we nyina. Amen, amen. Nzanye ijambo rivuze ngo umuzima ni uwacu.
aba bantu ko batari gufashwa ndabagira nte nzanye ijambo rivuze ngo nubwo bimeze gutyo ariko muzima kangasubiremo nubwo bimeze gutyo aya majoro rara aya marira urira utiteze ibyago biri mu nzira ucamo abavuzi nduru abatega imitego abasha kuzana amarozi abirigwa batongera abana bawe abirigwa baroga business nubwo bimeze gutyo ariko umuzima nuwacu ntabwo ikigeragezo gikuraho icyo imana yavuze ahubwo ikigeragezo ni inzira itugeza mu byo imana yavuze abo turi kumwe batari bananirwa batere haleluya ndashimira imana itemera ko tugwaho abantu bashaka ahubwo itunyuza mu byo bari bazi ko tubizatwica bagatungurwa n'uko tubinyuzemo turi bazima tumbira Yesu uzabankawe prile oho silihen audivon ntabwo ubutayu bukuraho icyo imana yavuze ahubwo ubutayu ni inzira itugeza mu by'imana yavuze garaga hakaba mukabwibwi yesati njendi kumwena ujumu hangama ujumu kamashini kumva ajari na nisho ajarinda ajarinda kutubiri kumanwa na nisho iyo shutwe nguyo binzira ujye utumbira Yesu ukomeze inzira ifunganye tumukure Yesu ajarinda ajarinda umutumbiri kumanwa jondo indaro zose warara amajoro yose warara imana yacu ni imana idakangwa n'ibihe icogoza ibihe igashigikira umuntu yavuzeho upfa kuba waravuganye n'imana nyura mu misozi nyura mu mataba hose niko harusha umutima yansaba uwiteka kugira ngo amfashe uwiteka nawe ntatinda kuntu igitangaza pe hose n'igitangaza ko Yesu yankijije umwuka we wera ntiwujyunyora usangezi waje mwijura amahoro turekeraho kuzana ijambo rivuze ngo umuzima ni uwacu uwo murahura umumbwirire ngo umuzima ni uwanjye iyi nkuru dusomye ni abagore babiri babaga mu nzu imwe
iyo usomye bibiliya aba bagore bari bahuje umwuga bari indaya babaga mu nzu imwe bukeye umugore umwe aratwita nundi aratwita hanyuma rero umugore umwe ngo arabya hashize iminsi itatu undi nawe arabya bararaga ku buriri bumwe hanyuma ngo mu gicuku untega amatwi igicuku aba bagore bombi barasinzira umugore umwe aryama nabi aryamira umwana we arapfa mugenzi we nawe aryamye neza ariko agirute arasinzira mugore waryamye nawe akangutse asanga yaryamiye umwana aravuga ngo ngize amahirwe nubwo umwana wanjye yapfuye mugenzi wanjye nawe nubwo yaryamye neza ariko yasinziriye reka mufatanye n'ibitotsi reka mufatanye n'ibitotsi ubundi munyage muguranire kuzana ijambo rivuze ngo abadufatanya n'iminsi ntibazakuraho icyo imana yavuze hari igihe ubukode bugutera gusinzira batari ko nzabuvamo ryari iyi nzu ni ya cumi ubu bizagenda bite ariko reka nkubwire ngo ibishaka kugufatanya n'ibitotsi ntacyo bizagutwara mu byatumye Yesu aza mu isi kwari ukugira ngo azabashe gutabara abageragezwa bose yaraje gutata isi Yesu wacu yagiraga ubwenegihugu butatu ubw'ijuru ubwo mu isi n'ubw'ikuzimu yari afite ubumana ijana ku ijana akagira n'ubumuntu ijana ku ijana ni nayo mpamvu yemeye gusa natwe agahura n'imibabaro kwari ukugira ngo azabone uko atabara abanyamibabaro kuzana ijambo rivuze ngo Yesu agihari nta byacitse abanyumvise haleluya abaduteze iminsi ntabwo bazi icyo twavuganye nima nubwo asinziriye ariko umwana ni muzima yitwararitse yanze kumuryamira ati mwana wanjye we ibitotsi byo biranze tekereje ukuziga ndigutekereza uko nzava mu ikode ariko nubwo asinziriye umwana we ni muzima abakubwira ngo ntaho uzagera bitewe no kubona amashuri yawe make ntabwo imana ikangwa n'amashuri iha agaciro icyo yatuvuzeho murafashijwe nzagaruke uyu mugore waranga umwana w'agapfa ngo akora ikinyoma agishakira n'ibimenyetso ndagira ngo mbabwire ko nubwo hari ibinyoma bifite ibimenyetso ariko ndashimira ima ikora nta n'ibimenyetso ndafashijwe we ndashimira imana ikora nta n'ibimenyetso yageze kwa sari amubwira ngo nta bimenyetso bigaragara ariko ndi imana ikora ibitagaragara kugira ngo nkoze isoni abiyita abanyabwenge igeze kwa hani iramubwira ngo dore erukana kubwira ko akurutira abahungu no ndashaka gukora nta bimenyetso musumwa anavuye mu rusengero ngo atungurwa n'igitangaza ko kanyara twita Penina wirirwaga mwishima hejuru ubundi Penina birasobanura ngo ihwa kiraga gatambuka gahura naryo ariko buryiwa ntacyo ritwara umuntu wambitswe n'Imana
Hallelujah. Hari inkweto tuba twambaye zivuga ngo kuko umwami Imana izantabara. Izo zidukingiriwa. Tugakubita mwa masogi savuga ngo abazi Imana ya. Utari gucuranga. Ngaho shira mwa gasirimba twumve. Oyihutishe. Mwakoma mashini nta kibazo. Shindi kumva Morekera hi tuba twambaye ingweto zivuga ngo kuko umwami Imana azantabara tugakubita mwa masogi savuga ngo abazi Imana ya bagatega amahwa bakabona twayatambutse tugakubita mudutambara bango ahari kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwaca mu gito mugenzi wanje wambaye rinete mbonye warupfukamye ku musozi uri kurira shaho kandi nkabona imvura irakubye irashaka kuhakunyagirira ngiye kubona bona ntambara gufite za gukura kuri uwo musozi ariko mbonye marayika araje arakubwira ngo nzi ubuzima bwawe bwa none nubw'ejo hazaza ntabwo uzasazira mu mubabaro ngwino va kuri uwo musozi buretse guceza mbere y'umuzika noneho agufasha ukuboko akujanya ahantu heza rwasura umuntu agiye gutahara ngiye kubona mbona arakubwiye ngo ntabwo icyarico giye cyo gutaha mbanje kuguha umunezero watswe n'imisi ubundi usaza n'umunezero utsikamira umubabaro umaranye imyaka Moyandi magambo iguhinduriye amateka kuko mbonye igukuye ku gatebe kabi igushira ku ntebe nziza kandi ubwo iyo ntebe nziza nabonaga iri mu nzu nziza harimo nuwo muri kuganira numva ijwi irambwiye ngo amateka ye mabi ndayasibye funguye amateka mashasha Hanyuma rero muracyafashwa uyu mugore afatanya mugenzi w'ibitotsi aravuga ngo reka muguranire akoresha ikinyoma gifite ibimenyetso afata intumbi ayishira mu gituza cya wa mama musinziriye afata akana ke kazima akishira mu gituza Hanyuma umugore nyina wakana wari wasinziriye sinzi ukuntu yakangutse ariko akanguka hakiri mu gicuku ndavuga imana neza ikiage konsa kana sanga kapfuye abanyeganyeje mugenzi ati reka gusinzira ngize ibyago uziko kana kanje kapfuye undi kuko ari we wari wabikoze ati busi niwe wa mbere wapfusha uzi kuganyirwa guteje ikigeragezo kuza ni ubuhanuzi buvuze ngo mu kigeragezo uje wicecekera iyo ucecetse mu kigeragezo uba wimye satani ntwara kurwanisha muranyumvise iyo ucecetse mu kigeragezo uba wimye satani intwa yakoresha ngo akurwanye ana yakoresheje intwaro yitwa guceceka hari umugore w'umushumeni kazi nawe yakoresheje impano yitwa guceceka asiga yorosha intumbi aja gushaka umukozi w'Imana iyo ucecetse mu kigeragezo ugisohoka muri nyanga mu gayo nyinda wakakana
batwaye kazimatiye we uziko napfushije uwamunyaza ati si niho wa mbere wapfusha ushaka ngo ngutwerere serikeye undati si ndi gushaka serikeye ko mbabajwe n'ubuzima bw'umwana undati ndi kukubwira ko irusororo hari amarimbi ya make ugira ikibazo ndati subwirimbi niryo ari nayo ikibazo ko ndi kubabazwa nuko navunitse nkabya nkaba ndagize amahirwe yo gutuma uwa mwambo ati ceceka na nyogosenge yarapfushije aracariho ndati sinubwo shangazi yapfushe nanjye ni ngombwa ngo mpfushe ijuru tujyamo ntabwo ari ivangamutungo ibyagwa batubanjirije babonye si ngombwa ngo natwe ari byo tubona imana yacu ihora ari nshasha mushumba avuze ijambo ryiza aravuga ngo ibya kera bivuyeho turashimira imana itaturebera muri kavu kire aho uhuriye n'imana ihindura amateka no kuvuga ngo sogokuru yari umurozi n'akazi ke aho duhuriye n'imana amateka arahinduka mugore ararira we kubera igicuku mugenzi wa mwishima hejuru ati sinakubwiye ukuntu uryama nabi ubwo wakaryama ndati ko nitwararitse ko nagerageje kwitwararika umwana wanjye yishwe n'iki undati ubwo wajyamye nabi bazi kudutwerera ibyaha rero kugira ngo dusebe nk'uko basebye ariko nimuhumure ibyaha by'ibitwererano ntacyo bizadutwara kangasubiremo ibyaha by'ibitwererano ntacyo bizadutwara ni Imana itumva amabwire ibyo batuvugaho ibitesha agaciro kuko ihaguruka ije gusiribanga ibyo batuvuze uvuge ngo amen hanyuma uyu mugore mukurira kwe sinzi ukuntu yagize amahirwe ngo umusekuru atambika korera mugenzi wo mu kiganza umumbwire ngo hirya y'igicuku umusekuru atambika ndafashijwe hirya y'igicuku umuseke uratambika yaratwimanye Yesu ishuri ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga barabizi n'ejo bundi yaraturamiye dushiri mumu buri munsi iyo twibutse iyo neza haleluya haleluya umusekuru atambika sinzi ukuntu umugore yitegereje ka gatumbi ariko ntabwo ndongera kurira ntari nareba neza cisha umwana wanjye ngo sinzi ukuntu arebye ati amarira yose narize agahinda kose nari mfite uzi ko intumba atari iyanje mugenzi wati ngo iki undi ati ndi kukubwira ko burya ni ibitotsi n'igicuku byatumye ndirira icyo ntazi uzi ko intumba atari iyanje undi ati genza gake mbere y'uko nongera kurira abanza unyere ku wawe ngo mukumureba abona akana nake aravuga ati akana kazima niko kanje iyi ntumbi ni iyawe mugore atari ko wireba neza iyo umwana yapfuye arahinduka undi ati si yahinduka n'imisatsi igahinduka mwana wanjye nzi ibimenyetso bye nutwara twe nari naduciye ariko intumbi iracyafite inzara unadukoza ameza amaze gupfunditi no ntabwo intumbi imera inzara ahubwo iyi ntumbi ni iyawe kuko ntiwigeze unaca inzara z'umwana wawe ngewe umwana wanjye mufiteho ibime ndafashijwe we nubwo batuguranira ute ariko dufite ibimenyetso by'umwana wacu ko batuguranira kose abafite ibimenyetso mutere haleluya mfite ibimenyetso biranga kimwe
ngirira neza ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yukiza ngirira neza mfite ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yukiza ngirira neza mfite ibimenyetso birenga kimwe amashiri binyemeza yukiza ngirira neza Zangirira neza Ibi bimenyetso birenga kimwe Binyemeza yuko izangirira neza Birahari mana Birahari Birahari mana Birahari Birahari mana Tamashini kumba Tamashini kumba Birahari mana mwongere mutere haleluya Eko mana we Praise in all Et isile my gloss Chela muhazne Imani rambye ngo nkubwire ko ifasha ubuzima bwawe ibuhishe ibishaka kubumira bonye inyamaswa yari yasamye cyane numva ijwi irambwiye ngo ni inyamaswa muntu mumbwire ngo mukuriyeho umuriganya kabiri muhaye ibiruta ibyo yanyazwe gatatu nshizeho n'indishi zakababa mu biganza byakwimye mbonye wicaranye n'abakomeye mana irambwira ngo uwakwirukanseho ntabwo yageze kuca imana yavuze yagarukiye mu nzira nubwo yagukereje ariko ntabwo yakuyeho icyo imana yavuze ibyimana ikora biradutangaza ntanuwabimenye uko ari kwico nzino kw'ibyimana ishaka ari byo kwiriye ihutisha ingoma ari kwico nzino kw'ibyimana ishaka ari byo kwiriye gukora urugendo urugendo nabimenya byose ariko nzi ko nzabimenya nitukiturizwa nitukiturizwa ngago biriho kandi ikamugira umuherwe ni wowe Imana iguteretse mu buzima butungura abanzi bazaje baca umurongo basange wawurenze baca uwa kabiri basange wawurenze Imana irambwiye ngo kugeza ubwo bazacanganyikirwa batunguwe naho ugeze He threw a house on the party run tineta. Gin his key fast. The mumbo na maraika kugenda genda tera ba nishing. Kaba dahamga maraso mavi. Akaba tera ndi maras. Numvishijwe ry'Imana rimbwiye ngo n'imbaraga Imana itanze zo guhangana n'imisi mibi tugiye kwinjiramo. N'imbaraga Imana ihaye umuntu wese uri hano zihangana n'imisi mibi tugiye kwinjiramo. Byo kuvuga ngo urusengero nabonaga urusengero
dine ho rufite biro hejuru biro iri hejuru mani rambira ngo ntaru rusengero gusa hazaba hari amashuri haizo tritne ha abatera nkunga aba missionnaire yego mana yanje yego mana yego mbonye abazungu bari kuza bakavuga icyongereza n'igifaransa numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo Imana ifunguye umugisha wari waratsikamijwe n'abanyamagambo hari abantu bazi kuvuga ariko Imana ihagurukijwe no gusohoza ibyo yavuze wasuhuje abatambyi bitumye Imana ikujana muri Amerika nabonaga ugiye muri Amerika Imana irambwira ngo Amerika nubwo azahagira gakondo ariko the entities Canada na hafite umugisha nabonaga Imana iguhuje n'abanyamaboko barwanira gukuza impano iri muri wowe uzakorera Imana ku rwego rurenze uzakorera Imana ku rwego rwo hejuru uzamenyekana cyane Imana izabana nawe turacyari kumwe korea mugenzi we mu kiganza umubwire ngo nawe irakuvugaho bati be perezida w'urubyiruko nabona guri gusezera ngo bayi numvijwe irambwiye ngo nwese avuye mu itorero ngo cyangwa Imana irambwira ngo hoya ntabwo avuye mu itorero ahubwo avuye ku ntera agiye ku yindi nkabona ari kwambara impeta nkabona ari kwambara costume nkabona bari kumurura numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo mumbwirire ngo muhaye umugisha urambye mbonye ibintu bipanze bimeze nk'amakarito Imana ntambwira ngo nzamugirira neza turacyari hamwe suka iminota bambaye ntabwo iri kurangira ra kandi ubwo nari navuze ngo ndataha kare none dore ndi gufashwa ahubwo kubarusha muraho muracyari hano ariko aho gutinda mu bitaro twatinda mu rusengero aho gutinda mu bitaro tuzatinda mu rusengero mu bitaro amaseruma bari menshi ariko mu rusengero we ariko kubwira ngo nza nzakudaradura nzagushingira nzakubakira nzagwakubyara nzakugaburira nzakwa zikurinda mana we yewe mana yewe mana usikurinda
hela meko siriten nushakwa buruke ongeru bifuki ongeru bifuki jewe numvishijwe ry'Imana rimbwiye uwashaka kugusebya no kugushakira ubuhamya bubi Imana imukubise ku munwa mbonye umuntu aguhereje igifunguzo ajya aravuga ngo ni kontake bivuze neza ngiye kubona mbona izina ngo Vewiti Imana irambwira ngo uwo muhaye imodoka ya Vewiti kandi Vewiti mbonye itaha ahantu heza hasoba nutsi inzu ndende ya eta Imana irambwiye ngo mu bagabo bazarama urimo muraho hoya nawe irakuvugaho mbonye uri gusimbuka ikintu kinini cyane cyari kinyanja kiri guhorera kandi kirimo inyamaswa hanyuma nkabona ugize ubwoba utekereje ko iyo nyamaswa iragufata amaguru mbonye usimbutse cya kinyamaswa gishatse gufata amaguru uzamuka muri Rolande mbona ugeze mu kirere cya kinyamaswa cyasimbutse kikaje kirahanuka yewe kigerageza kohereza amabuye amabuye akaguca hejuru ngiye kona mbona birangiye cya kinyamaswa ibuye cyajugunye ryamanutse rigikubita mu mutwe gipfuye wageze hakurya Imana irambwira ngo mumbwire ko ibishaka kumwona no kumwonona bitesheje agaciro ataratakaza ubuhamya mbonye uri gusinyisha gusinyisha Imana irambwira ngo uwo nzamukorera ubukwe buzatangaza abantu mu bantu uzabyara harimo impanga mu bantu uzabyara harimo impanga ibukoze vuba ititaye ku myaka ufite muraho haleluya hari abantu tukiri kumwe iyo utinze mu nzu y'Imana iguha umushahara uhawe umushahara n'Imana Imana iguhaye umushahara mugore ati njye sindera gushingura intumbi itari yanjye mugenzi ati wareka nka guherekeza undi ati ahubwo we hiherekeze ngewe umwana muzima n'uwanyu ngo barasiga umugore nyina w'umwa aravuga ngo nta mpamvu yo kuja nawe impaka hari umukozi w'Imana uherutse ku musozi witwa Salomo haleluya kandi Salomo birasobanura amahoro aravuga ngo umukozi w'Imana aherutse ku kanunga karututuni katurusha icyubahiro niwe nkwiye kuja kureba Salomo ngo yari aherutse ku musozi avanye y'ubwenge ndagira ngo mbabwire ko mu ishuri biga ubumenyi ubwenge butangwa n'Imana muvuge ngo ame Salomo ngo yaravuye ku musozi Imana imuhaye ubwenge hanyuma uyu mugore ahita yambara udukweto twitwa abazi Imana yabo akubitamo agatambaro akavuga ngo hahirwa abafite mu mutima inzira zijya isiyo niyo bageze mu gikombe bagihindura ndafashije ntabwo cyo kibahindura ahubwo gahunda kubafite inzira igikombe waragihi kandi ngo imvura y'umugisha y'umuhindo ikacambika ahita aririmba ati mana wangiriye neza mana nanjye ndagushimye ntabwo wandemanye amahembe cyangwa ngo ndemane umurizo murekeraho baturi gucuranga nabi cyangwa si we uzi ukuntu nzi kuririmba maze nzi no gutitiza nzi kuririmba ne mwami wanjye Yesu uri ngabinkingira ngo simbere n'inyuma singikangwa na satani
ngo simbere ni nyuma singikangwa na satane tani kukwaruma Murasaruye buri wese agiye gusarura mbonye turi gusoroma mana irambira ngo nibizarama tetai glode dinha haleluya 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 hari gemba mpagaze ku ruhimbi kumva ko kanya Yesu yaza tukagenda nkabyumva nkavuga ni Yesu uramutsuje wasanga ndi kukuvuga neza ntaco bintwaye wasanga ndi kukuvuga neza haleluya uyu mugore aragenda sanga umwami aramubwira ati nagize ikibazo nabanaga n'uyu mugore mu nzu twararaga ku buriri bumwe nge narabyaye hashize iminsi itatu uyu mugore nawe arabyara mu gicuku twembi dusinziriye uyu mugore ajyamira umwana we birangira apfuye uyu mugore asanze nsinziriye aranyaga akura umwana muzima ugituza cyanjye amushira mu gituza cye afata intumbi ayishira mu gituza cya ubwo muje wawe nari nsinziriye mbyutse mu mbyutse ngononse umwana nsanga umwana yapfuye ariko mu gitondo nitegereje nsanga umwana wapfuye si uwanjye ahubwo n'uyu mugore wao ndio amugurane atumva mese rata oya iyo numbi niye undati oya mwami mwana wanje afite imisatsi umwana w'uyu mugore we yarafite haleluya haleluya afite ndwiri wanje afite amarande mwami uyu mugore namereza umwana wanje wa mugore na watirata uzi ndahiro yarahiye uza abanyabinyoma ukundu barahira uza marira barira bari kwigirisha mwami ndagacaheza umutwe ndagatwika uburiri uyu mugore arata uyu mwana wapfuye nuwe ngo babivugira imbere y'umwami umwami arabitegereza bombi abatumva we mumpereze inkota abahanga avuga ko inkota ari yahindi Dawidi yamuraze haleluya Dawidi yaramubwiye ngo Salomo mwana wanjye ingota niyishe Goliyati hari ibimeze nka Goliyati bizakwitambika hari byene wabo Goliyati bizitambika imbere y'ubwami bwawe hari ibimeze nka Goliyati bizashaka kwica amahirwe ingota ibike ngo Salomo yari yaragize gute yari yarayibise icufite kizakurokora ku munsi wa kaga magambo meza wabwiwe n'Imana ukayabika ayazagufasha kubyina itsinzi abazi kuzatsindwa bagihari Salomo ati mumpereze inkota inkota barayizana ngo afata umwana aravuga ati umwana ngiye kumucamo kabiri
mugore umwe ajana igipande uri nawe igipande nyina w'umwana ati ngo iki Salomo ati gahunda ni ukumucamo kabiri nyina w'umwana ati oya naraye ku ijoro ndi kubyara uyu mwana nagiye za kanyarira kugira ngo mbyare umwana wanjye wimucamo kabiri naho wawundi wari wakoresheje ikinyoma mucemo twembi tumuhombe rata uzikuru umuhanga mucemo Salomo ati ngo iki mucemo twembi tumuhombe Salomo ati uvuze ngo iki ndavuze ngo muce nyina w'umwana ati rata ntawamenya niko bibiri ivuka ntawamenya uwo mwana mu mwihere ico nzico amarasazi ntawamenya mu muhereze ntabwo arapfa amarasa azamenya Salomo ati nshingiye ku bwenge nakuye ku musozi nshingiye ko hahirwa abanyembabazi ko ari bo bazazi girirwa nshingiye ko uyu mubyeyi agifite ubumuntu niwe nyina unga mutana niwe mwakomera imana amasha tugiye gusenga kambabwira ibintu bine byatumye uyu mugore abona umwana we bibabwire abafite ikayi mwandike icya mbere ni uko yemeye ko yasinziriye ubwo umuja wawe nari nsinziriye ubwo umuja wawe nari nsinziriye igihe cyose wemera ko uri umunyantege nke imana izaguhindura umunyembaraga igihe cyose wemera ko wasubiye inyuma bizakugaragarize kuri mu nzira yo gusubiraho wavuye toke tayizone tayi mbabwire icya kabiri kankivuge murangurira ibombo ryo ku gati icya kabiri kuba yarakangutse agiye konsa umwana ketitonti ile payizone intege nkeya duterwa n'ibitotsi tugomba kuziyambura tukabyuka tukonsa umwana konsa umwana ni ugukanguka ugasenga mvuge icya gatatu kuba yarazi ibimenyetso umwana we afite abantu ntabwo bafashijwe mbagire ntera kuba yarazi ibimenyetso umwana we afite umwuka wera tuzi ibimenyetso bye tuzi ibyo elabentai glose ibimuranga tuzi ko akunda amahoro tuzi ko yanga ibyaha agashigikira ababivuyemo kuba uyu mugore yarazi ibimenyetso umwana we afite mbabwire cya kane nimukomeza gufashwa ndavuga n'icya gatanu kumenya guca bugufi mu kigeragezo iyo arwana n'uyu mugore kuko uyu mugore nta mbabazi yari afite z'umwana kuko we yari azi ko yapfuye bari kurwana umwana bakamukandagira agapfa iyo uciye bugufi mu kigeragezo ugisohoka muri nyangamugayo iyo ucecetse imana iravuga haleluya haleluya vuga icya gatanu ubwo mwemeye na shikarete kumenya aho igisubizo kiva kumenya aho igisubizo kiva avuga ati sindaja mu bapfumu batera inzuzi bati uturanye nande ndaja gushaka umwami wuzuye umwuka wera umaze iminsi ku musozi kumenya aho igisubizo abashe gusenga mutere haleluya ntabwo muzabona imana ihagaze hano imana izakorera mu mushumba imana ikorera mu bo yaremye muranyumvise ntabwo imana izaza hano ubu nyirapasika ni akanwa k'imana ntabwo imana iba ahantu ahubwo iba mu bantu muranyumvise ra haleluya kumenya aho igisubizo kiva itrendi dotedi ayizonitayi mwabifashe nzagaruke
uwo muri kumwe mukore mu gaganze umubwire ngo humura umuzima no wawe mubwire ngo humura umuzima no wacu umugore ya Isaya kakana ke agenda ari kuririmba ati na kera bakwiringiraga bari bari mu mahoro tugufite nitwifuza undi murengezi arongaririmba ati hari ibanga kubakijijwe ari ibanga kubakijijwe ari ibanga kuri bo muhaguruke dusenge nzagaruka ku ibyo uyu mugabo nta wabivuga ngo abirangize gusa njyewe mbonye buri wese yakira isaha numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo buri wese niyinjire mu gihe cye tera intambwe uva aho uri winjire mu gihe cyawe utahanye umwana wawe muzima nubwo ibitotsi byaje nubwo abanzi bagufatanije n'ahuba nubwo abagome bagufatanyije n'ubuzima urimo ariko akira ubuhanuzi buvuze ngo umuzima ni uwanjye haleluya abahetse abana babo bazima haleluya tugiye gusenga uri kubwira Imana ngo Mana hirya y'ubuzima bubimazemo iminsi hirya y'ijoro ribi hirya y'amanywa yambereye mabi ndagushimiye ko ntahanye umwana muzima ndagushimiye ko ibyo natejwe n'ibitotsi ubutesha agaciro ukampa umwana muzima data mu izina rya Yesu wowe ufite ubuzima bwa none ukagira n'ubwejo mu nzira y'umubabaro twanyuzemo mu mwijima w'icuraburindi wagaragaje kunesha kwawe haleluya twahuye n'igicuku baratuguranira rwose ariko turagushimiye ko tutigeze tuja gushingura intumbi zitari zacu turagushimiye ko intumbi zisubiranye ba nyirazo turagushimiye ko badutwerereye bamwaye turagushimiye kuko zigitangaza haleluya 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 turagushimiye ko dutahanye abana bazima aba bagabo batahanye abana bazima aba bagore batahanye abana bazima uru rubyiruko rutahanye abana bazima nibyo koko twagiye tuguranirwa kubera igicuku tugahura n'ibitunaniza ariko tugukomeye mu mashi ko dutahanye abana bazima Imana irambwiye ngo mbwire umushumba ngo wowe wateye intambwe imwe Imana ateye 99 izanywe no gukora ibyo udashoboye izanywe no kukuneshereza abanaki iravuze ngo kandi gakondo yawe iyimuyemo arba uwiteka koze ikidasanzwe uwiteka aravuze ngo aguteretse gakondo mu biganza ye ibikurwanya n'ibiguhiga uwiteka bicintege uwiteka arambwiye ngo niwe mugenama wawe ibyashaka kwitambika mu muhamagaro Imana ibikubitiye kure ndimo mbona buri wese yakira mata mbona buri wese ajya umutsima mbona twese duhetse utwana tuzima Imana irambwira ngo ineshejwe n'iri teraniro mukomere Imana amashi mwakira ibyiza iduhaye kandi Imana itanze amaviza mu iri teraniro Imana itanze umugisha Imana itanze umugisha izo yamakwe yari yarapfuye ikuye impanuka zikomeye muri twe tanze agakiza k'umwimerere haya baririmbyi babashitse umugisha ibakomereje amaboko Imana itanze ibyuma bya muzika Imana izanye abacuranzi Imana izanye iterambere ryo mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri Imana yavuze ngo buri wese natega ibiganza yakire gakondo Imana itanze mwakire gakondo kandi itanze ubugingo buhoraho tugushimiye ko dutahanye abana bazima tugushimiye ubugingo uduhaye ntituzakuvaho mama pasteur umuroko y'impanuka haleluya mama presidente mugiriye umuhaye umugisha mu rubyaro kandi urwanyije ibirwanya amahirwe ye twese tugushimiye ibihe byiza uduhaye ni ukuri Imana yirukanye indwara z'amayobera iravuze ngo tukivano twari tugiye kumva inkuru mbi ku mpanuka Imana ihagarika
haparitse impanuka kandi Imana iravuze ngo ibyago n'amakuba ituberenga bidukingira. Urakoze, ntabwo tuzakuvaho none n'iteka ryose. Amen.